Ngira ngo mumaze iminsi mwumva ibya Jihadi, Jihadi muramuzi cyane hano kuri media cyane cyane kuri YouTube, ubwo rero yafungwaga azira video ya Yampano, ubwo habayeho ngo gukwirakwizwa amafoto, amashusho y'urukozasoni y'umuhanzi ukomeye cyane witwa Yampano. Hanyuma rero iyi kesi ya Yampano yashyirishijemo abasitari benshi cyane, harimo n'uyu nguyu uzwi cyane ku izina ry'Abashu Jihadi. Jihadi we ngo yari afite urubuga rwa WhatsApp, arirwo rero rwanyuragaho ayo mafoto cyangwa se ayo mashusho y'urukozasoni. Aha rero Jihadi ubwo yari ari mu rukiko, yasobanuriye rero urukiko ibyapfa na Semuhungu na Sinda, asaba rero ko ubuhamya bwabo bwateshwa agaciro. Ubwo rero yaburanaga ubujurire bwe kuri uyu wa mbere. Jihadi rero izina rye bwite yitwa Uzabakiriho Cyprien, yavuze ko afitanye ibibazo na Eric Semuhungu na Zinda, byatumye rero bamwihimuraho bamutangira ubuhamya butari ubwo rero asaba ko yagirwa umwere agataha. Bamutangiye ubuhamya butari bwo rero asaba yuko yagirwa umwere agataha. Jihadi yatangiye avuga ko atigeze apostinga kuri stati ye, kandi ko umutangabuhamya ari we Eric Semuhungu yabibonye kwa Zinda, nyamara nyuma yaho aza kuvuga ko yabibonye kwa Odette. Ku mashusho rero yashyizwe muri groupe yarabereye admin, ubwo ni nyirayo, yavuze ko atazira icyaha cy'undi kubera ko ayo mashusho yashyizwemo n'undi muntu, bityo ariwe wagakwiye gukurikiranwa. Yagaragaje kandi ko arengana kubera ko raporo ya Rwanda Forensic Institute igaragaza ko atigeze asangiza abandi bantu amashusho yerekeye imikoreshereze y'ibitsina. Jihadi avuga ko amakimbirane afitanye na Eric Semuhungu yatangiye ubwo Semuhungu yaburaniraga muri Amerika, asaba ko bamujyana muri South Africa. Nuko Jihadi akora ikiganiro abaza impamvu ashaka kujya muri South Africa nk'aho ataje mu Rwanda. Kuri Sinda, Jihadi rero avuga ko yahoze ari inshuti ya Sinda, ariko umubano wabo wajemo agatotsi nyuma y'uko Zinda ajyanwe kuvurwa ingaruka z'ibiyobyabwenge. Hanyuma akora ikiganiro yamagana ibyo bikorwa bigayitse ku muntu w'umubyeyi. Aho niho rero amakimbirane yabo yavuye, yaba kuri Eric Semuhungu ndetse no kuri Sinda. Aha ngaha rero yashimangiye ko iyo aza kuba yarakoze icyo cyaha yari kugaba y'ubuhuza, kuko yabisobanuriye kenshi nk'umunyamakuru kandi yamenye agaciro kabyo. Metre Fati Ikaramu wunganira Jihadi yavuze ko babonye ibihanga mu myanzuro y'urukiko, kuko urukiko rwavuze ko rwabonye video, nyamara mu bimenyetso harimo screenshot aho rero basanga bararenganyijwe. Avuga ko mu bantu barezwe Jihadi atarimo, kandi mu batangabuhamya bavuga ko babonye ayo mashusho bari barabwiye Folie Uworizagwira ari we Yampano iby'ayo mashusho. Metre Bayisabe Irene yavuze ko mbere Jihadi yabanje guhamagazwa nk'umutangabuhamya, ariko nyuma biza gutungurana ahamagarwa ngo ajye kwitaba nk'ukekwaho iki cyaha cyo gukwirakwiza amashusho ya Yampano Uworizagwira Folie. Umushinjacyaha yavuze ko raporo iri mu mpapuro kandi ko video itajya ku mpapuro, bityo akaba ari nayo mpamvu urukiko rw'ibanze rwavuze ko rwayibonye.
Maître Bayisabe Irene yavuze ko urukiko rwabonye iyo video kandi itavuye muri telefone ya Djihad, bityo asaba ko urukiko rwasobanura aho rwakuye iyo video n'uwayitanze kugira ngo bayirebe. François Xavier yongeye kuburana avuga ko igihe amashusho yajyaga hanze atari we wari ufite telefone ye, bityo asaba ko yarenganurwa. Ibyo nibyo yari yavuze mu rukiko rw'ibanze, ariko biteshwa agaciro kuko atagaragaje ibimenyetso by'uko atari we wari uyifite kandi byarakoreshejwe WhatsApp ye. Nesta nawe yongeye kugaragaza ko atakwirakwije amashusho, hanyuma asaba urukiko kumukuriraho igihano kuko yayabonye nk'uko n'abandi babonye ayo mashusho y'umuhanzi w'icyamamare muzi cyane yitwa Yampano cyangwa se Uworizagwira Florien, ubwo ngayo mashusho yagaragazaga Yampano n'umugore we cyangwa se umukunzi we bari gutera akabariro. Niba utarakanda subscribe, kanda subscribe, inkuru zigezweho by'uwa mbere kuzibona kuri EyoDem TV.